Thank you.
Oh,
Ntiwashimishijwe
ngo rukundo rw'Imana rwatumye Imana itanga umwana wayo. Nuko araza aba umwe muri twe, aba umuvandimwe wa bose. Ni we rero wagombaga kuragira mu bushyo bw'Imana, kandi yagombaga kuza afite ububasha. Izina rye rikaba izina ry'igihangange, maze akazazana amahoro. Ni ko umuhanuzi Mikaya yatubwiye, kandi aya mahoro akaba ari amahoro agomba guturuka ku Mana, ntabwo ari amahoro agomba guturuka ku bantu. Agomba rero kutuzanira amahoro. Isomo rya kabiri twumvise uburyo Yesu Kristo aje kuzuza isezerano rya kera, akaryuzuza kandi yongera gushyiraho uburyo bushya bwo gushyikirana n'Imana. Mu isezerano rya kera abantu bashyikiranaga n'Imana cyane cyane bagongerera ibyaha byabo, bagaragaza ubuyoboke bafite mu gihe baturaga ibitambo by'amatungo kugira ngo babashe koko kongera kwinjira mu mubano wabo n'Imana. Yesu Kristo yaragize ati, ndaje gukora ubushaka bwawe. Icyo yabashije gukora ni uko yagurishije ibiremwa byose muri we, bikaremwa mu mubiri mushya muri we, twese tukagira ubuzima muri we. Bikaba ngombwa rero ko yituraho se igitambo, ariko akituraho se igitambo ari twebwe ubwacu atanga cyangwa se agirira. Tugomba rero kugira uruhare kuri icyo gitambo cya Kristo, kunga ubumwe na we. Kunga ubumwe na we bikorwa buri munsi, ko bukeye n'uko bwije, mu isengesho, mu buzima bwacu bwa buri munsi. Tugomba guharanira kunga ubumwe na we. Mu gihe yitagaho igitambo, tugomba kuba tukunze ubumwe na we, kugira ngo duhereze Imana se kandi atwitangire. Buri wese akaba ituro rinogeye Imana, buri wese agatanga ituro rinogeye Imana. Tujye rero twinjira mu gitambo cy'Ukaristiya twumva ko tuje gufatanya na Yesu kwitamba, tuje gufatanya na Yesu kwihereza Imana ko ituro rinogera. Yesu Kristo rero yitanze igitambo rimwe rizima, ariko agirira adusaba rero umunsi wose, iminsi yose, guhora tuzirikana icyo gitambo cye bwite, tukigira icyacu kandi twongerera ibyaha byacu mu gitambo cy'Ukaristiya. Mu ivanjiri twumvise twongeye kumva rwa rukundo rw'Imana. Imana imanuka igasanga umuryango wayo. Urwo rukundo rugaragarira muri ubwo buryo Imana ishaka kutwegera, rukagaragarira mu buryo umubyeyi w'Imana Bikira Mariya azamuka akajya mu misozi agasanga Elizabeti, yeza akadusaba natwe gusanga abadukeneye, abababaye. Yaramusanze kubera intege yari afite, yaramusanze kugira ngo amufashe. Murabizi bamaranye amezi atatu. Urukundo Imana idusaba ni urwo Yesu umwami wacu yemeye gusanga Yohani Batista nyuma yo kuza ye, ndetse bakiri mu nda z'ababyeyi babo bakaganira, bagashyikirana, bakagira ibyishimo. Urukundo Imana idusaba ni urukundo intumwa zafashe urugendo zigasanga aho Yesu yazitumyeho ati, nimugende
ugende mwigisha amahanga yose abantu bakagenda basanga bakeneye kumenyeshwa inkuru nziza ati kandi nzabana kumwe namwe iminsi yose bavandimwe urwo rukundo tugomba kuzirikanaho imana yadukunze yesu kristo yadukunze intumwa z'imana zadukunze ni rw'uyu munsi natwe tugomba gushyikiriza abandi dusange abandi tubifurize amahoro dusange abandi tubamenyeshe imana dusange abandi tubategurire noheli dusange abandi dusangire nabo abadafite icyo kurya abadafite icyo kunywa dusange ababuze ibyishimo dusange ababuze urukundo dusange abakeneye kumenya ko imana iri hagati muri twe duharanire rero ko ari wowe ari umuturage yinjira muri noheli yesu aragutuma kujya hirya no hino mu bayirani kugira ngo urarike buri wese ati mwese ababushye n'abaremerewe musange ndabaruhura arashaka gutangira nawe ubuzima arashaka gutangira nawe umwaka mushya umwaka w'ubuzima bushya arashaka gutangira nawe kongera kugufasha kugenda neza mu nzira ziboneye kuba utihebye wumva ko uri kumwe nawe igitambo rero cy'ukarisitiya buri wese yongere yisabire iyo ngabire y'ubuntu duhabwa na yesu kirisitu turwakire turushyikirize abandi kandi turutoze abandi nyagasani yesu n'abanyamahanga nawe kandi muhorane muhaguruke duhamye kandi tuba bamaze kwemera ko twemera kw'imana ari rimwe Thank you.
bavandimwe tutakiri Imana dukoresha amagambo ya Zaburi ni umushumba wa Isirayeli tega amatwi garagaza ububasha bwawe maze udutabare
era grande rimozio de twese gusaba ibyo yemeye ari byo kwakira uwo wamuhaye Yesu Kristo umwami wacu amen Thank you.
stagione di Navarra e da Navarra. Did you
kwamamaza urupfu rwawe nyagasani tugahamya n'izuka ryawe kugeza igihe uzaza mu ikuzo. None rero nyagasani mugiye kutukumburiza ubwa k'umwana wawe ubutuye ubwagabo bugingo hamwe n'inkongore mu gituro tugushimira ko watumye twirwa no gushengerera ukaguhereza amaturo kandi turakwinginga twiyororerwa twebwe abasangiye umubiri n'amaraso bya Kristo Roho Mutagatifu atuguze twungumwe nyagasani utekereza yawe yagiye mu isi hose maze wimbore ijyambere mu rukundo hamwe na papa wacu Francisco n'umwepiskopi wacu adahindurwa n'abatorewe umumarikari bose wibukire nyagasani abayoboke bawe dusabira muri iki gitambo Justin, Philomena, Ildefonse, Agnes n'abana babo n'abuzukuru babo Margarita, Evariste, Ildefonse, Arine, Ignace n'abareje bose bitabye Imana Frediana, Foste, Nyakazi, Indigarte na Rose muri Migatoni aba bose nyagasani ubuntu bumwe n'umwana w'umuntu umeze nk'urwe wowe no kumushushanya mu isi ubwacu turakwinginze unaze twese duteraniye aha tugirire impuhwe impuhwe zawe usesekaze kuri Cecile Kadahunza wo gushimira Imana kubera imyaka 70 yujuje maze twese hamwe tuzashobora kugira umwanya mu bugingo bwite hamwe na Bikira Mariya umubyeyi mwiza w'Imana n'uwacu Yozefu Mutagatifu umugabo intumwa zawe ntagatifu ari i Rwanda n'abagenzi babo tugiye twiregeza muri paruwasi yacu basi n'abacu batagatifu n'abandi batagatifu bose bakomeza ibyo byagiye bisimburana mu kwamwe na bo tuzagusingize tukurata kwa Yesu Kristu umwana wawe dawe umwana ishobora byose icyubahiro cyose n'ikuzo ryose ubishyikirizwa na Kristu ukabihabwa hamwe na we ukabiherwa muri we ubumwe bwa Roho Mutagatifu izina ryawe ryubahwe ingoma yawe yogere hose icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru ifunguro ridutunga ribe none utubabarire ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira abaducumuyeho ntuduterane mu bitwoshya ahubwo dukize icyago nyagasani turakwinginze dukize ibyago byose n'ubusakazi bw'amahoro impuhwe zawe ziturengere dukize ibyaha byose ziturinde n'amakuba yose igihe tugiye kwihanganira mu mirire no kwihindukira ku mwiza wacu Yesu Kristo kuko ubwami n'ububasha n'ikuzo ari ibyawe nyagasani iteka ryose nyagasani Yesu Kristo wabwiye intumwa zawe abasigiye amahoro bahaye amahoro yawe byadashaka kwigumira kwa kizera maze kushaka kugaruka mu mahoro kandi tugumire mu bumwe ubwako ugateka iteka ryose amen ugira iteka amahoro ya nyagasani urayahorane nawe wifurizanya amahoro umwami wacu Yesu Kristo
kuganira abantu nyagasani sinkwiye kwa kwinjira mu mutima wanjye ariko uvuga ijambo rimwe gusa mbone gukira biriwa Kristo turi turagire bizatumeze mu bugingo amen Thank you.
unyirokorere amaraso ya Yesu nsabemo mazi ave mu rubavu rwa Yesu ntihagire ibyaha ububabare bwa Yesu ukomeze Yesu nyiribamba unyiteho umpishe mu bikomere byawe ntuzareke ntandukana nawe urandinda umwanzi gica umunsi napfuye uzampamagare untegeke kuza iwawe usingize iteka hamwe n'abatagatifu bawe amen Thank you.
iyo munsi bazamenyera ko umwana w'ikijima bagire musabe mani ishobora byose turakwinginze twebwe aho umaze kuba iwacu y'ubugingo bw'iteka ko tugenda twegera umunsi mukuru w'agakiza kacu aba ari nako turushaho gushishikarira guhimbaza ku buryo bukwiye iyo bera rikomoka ku mwana wawe kubaho agateka iteka ryose amen. Ukomeze kwitegura umunsi mukuru wa noheli nibutsa ko uri mukristu mu rugo akwiriye kuzirikana kugira igihugu igihugu kikaba kigaragaza ko wowe nk'umukristu wifuza ko Yesu Kristu avukira iwawe mu bibazo byawe mu bukene bwawe mu buzima bwawe kandi igihe cyose cya noheli tukajya kuba isengesho turi iruhande rw'icyo gihugu tuzirikana ko Yesu ashaka kubana natwe kuri noheli kandi muri noheli tugira icyo bita igiti safe de noel iki giti gishobora gushyirwa muri salo cyangwa se kigashyirwa inyuma y'igihugu ku buryo kurutwa imbere y'icyo giti gishushanya cya giti cyo muri edeni cyagaragaza ko ari igiti cy'ubugingo yesu kirisitu niwe buzima n'ubundi buzima icyo giti rero gishyushye kigaragaza ko umuntu ubuzima muri kirisitu kandi ko tugomba kugira ubuzima muri kirisitu ababasha kubona amatara bakagishyiramo ashushanya ko kirisitu ari we muri rwacu ariko abatabasha no kuyabona bagenda uko bashoboye kugira ngo gikomeze kigaragaze ubuzima n'ibyishimo imiryango rero mwese ntitukabashoboye n'abatazi imana cyangwa se n'abapagani babikora batabizi abakirisitu mujye mubikora mubizi kandi muri mwisengesho tubakurikire dusabe imigisha nyagasani yesu n'abandi n'abandi Thank you.